Mu mujyi wa Huzhou, mu ntara ya Hujiang, mu gihugu cyo mu Bushinwa. Uyu mujyi cyangwa se kano gacyaro kaba kazwi ku izina rya Snake Village cyangwa se igiturage cy'inzoka. Muri kino cyaro niho hantu honyine hambere hazwi mu gihugu cyo mu Bushinwa mu gukora ubworozi bw'inzoka, hagamijwe mu kugira ngo zitange inyama ku isoko, ndetse zitange n'ibindi bintu byose byagirira akamaro sosiyete cyangwa se igihugu cyabo. Ubworozi bw'inzoka mu mugabane wa Aziya ni ikintu cya mbere cyitabwaho cyane kandi bakora umunsi ku munsi, kikababyarira inyungu mu buzima bwabo, yaba ari ukubaha inyama, yaba ari ukugurisha ubumara bwazo mu kugira ngo bukore indi miti yabasha kwifashishwa mu buzima bw'ikiremwamuntu, ndetse n'ibindi. Kuri uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku kiganiro cy'ubworozi bukorwa mu Bushinwa budasanzwe buzwi cyane mu bindi bihugu, hakaba hari ubworozi bw'inzoka. Wumvishe iki kiganiro kigushishikaje, wakora subscribe kuri Ozone TV, ukajya ibiganiro byose bicukumbuye bica kuri uyu muyoboro wa YouTube.